Ma. Kandi gende. Neza. Uyu nguyu niwe boss. Boss, nyine nyihanganire. Nahenje nyine ngo muvugane. Yagushakaga. Muraziranye? Garuka. Garuka. Ngwino tuvugane. Ngwino tuvugane. Sinamenye kugufasha. Ariko sibi niki nje ngibyo yabimbaza ndabizi. Wowe. Sakwe ngugire ngo muvugisha. Imba ngwana nagufungura yemba n'ibyo bishaka. Makote? Sawa. Ngwino. Ntuje nshaka ngwino. None se ni wowe cyangwa n'undi? Ariko ni wowe. None se byagenze bite kugira ngo use gutyo? Mbwira. Wareka kumbaza ibintu byinshi. Warampemukiye, uranyanga, urampemukira, uransiga. Reka nigendere ntabwo ari we nashakaga. Urajya hehe? Tuvugane. None se ro. Ubundi hano wabwiwe n'iki? Ntabwo nijye ushaka. None se byagenze gute kugira ngo ubundi umuntu unyeretse aha ngaha arambeshye ntabwo ari wowe nashakaga. Reka nigendere. Ariko se ngwino tuvugane. Nawe urabizi muba urabizi ndeka nigendere. Nese uri gushaka iki? Ndakwinginze ndindira umwana wanjye, undindira umuhungu dukundana Fred. Mana ndabizi ndi umunyabyaha, ndi umunyantege nkeya, nta kintu na kimwe nishoboye. Ndakwinginze undinde, umpe imbaraga zo kwihangana no gukomera muri ibi bihe ndimo. Mana ndabizi ko ari wowe se w'imfubyi, ukaba umugabo w'abapfakazi. Ndakwinginze Uwiteka Nyiringabo Imana, ukomeze unyiyereke, ubane n'umwana wanjye ahantu ari, umurinde abarozi, umurinde abarozi. Se ubitebya ko numva wasakuje wamenya amatwi uri gusenga ibiki? Ubwo uri usenga ibiki? Hariya ngo urasengera umuhungu wanjye ngo azakubere umugabo. Ariko narubiye koko. Ndavuze ngo nzongera kumva ngo uri gusenga ibikize. Umva, ngwino tuvugane. Shira amanguzi tuvugane. Ngwino tuvugane. Warampemukiye. None se nkubaze. Inda wari utwite waje kuyibyara. Niba se warayibyaye umwana wanjye ari he? Banakubwiye ko mwita ukanyihakana uranshaka icyo ngo
wandetse urambaza iki? Wagumye mu bukire bwawe nanjye nkigumanira ubutindi bwawe. Erega Roza, nanjye nagushakishije amanywa nijoro, ngushakisha imyaka n'imyaniko, ndakubura. Kandi umva se umva nkubwire. Umva nkubwire. Sibyo? Mbabarira. Mbwira. Umwana wanjye ari hehe? Hamwana wawe. Hamwana wawe mfite. Ndeka njye kwishakira abana wanjye. Basi se Roza. Ariko Roza mara nyagasani koko ubanza bavuga ko ndi umusazi bataribeshye. Ubu nkamagejejwe n'iki ko? Basi se mbabarira umbwire. Inda wari utwite waje kuyibyara. Ese ni warabyaye umwana ari hehe? Ako nakubwiye ko ntwite ukanyihakana, ukanyanga ukanora kukanzira nkakura. Urambaza iki umuntu nyobaye muri urugo ko ari ume mu kiwundi ubungubu ko hano maje gukora iki? Erega Roza, iriya yari imikino ya gisore. Wari ushyushye nanjye nshyushye. Icyo ni kimwe. Twabikoze nk'abikinira. Ariko ikindi kandi narahindutse. Ntabwo ndi wundi nkuba waruzi. Mbabarira umbwire umwana ari hehe? Mbaza umwana nta mwana wawe mfite, reka nigendere njya kwishakira abana banjye. Ndeka. Agare wanzanya handeka nigendere. Abana nose nyuma waje kubyara abandi? Guma nibyo nanjye nguma nibyo njya kundi urambaza iki? Wowe kuntu wame mu uzi neza ko ndi imfubyi, uzi ko ntacyo ndije, uzi ko ntacyo mfite, ukame mu ukantera inda warangiza ukanyihakana. Uri umugome wagakubitwa n'inkuba wanjye gira we. None wowe uri muranyigegereza kugira ngo nanyice wowe. Urupfu wanyishe ko ruhagije ubundi uranshaka iki? Wavuga icyo ushatse gusa nayo ukuwanyishe pusa. Ibi byose ni ingaruka zo guhemukirwa nawe nkuba. Nanjye nagushakishije, ngushakisha amanywa nijoro, imyaka n'imyaniko ndakubura. Ega nabizirikanaga nanjye. Nahoraga ntekereza ukumeze nuko umwana wanjye ameze. Basi se wambabari umwana arahari cyangwa ntawe uhari? Wambwiye kudatera inda ukambwira ko atari jya mugore ubyaragiye nyine utatera inda, nta muntu n'umwe wigeze utera inda ndimo kukubeshyera ubundi urambaza. Basi se mbabarira ngwino mu nzu basi tubiganireho. Ngwino injira mu nzu tubiganireho. Roza mbabarira. Hashize imyaka myinshi ngwino tubiganireho. Nanjye nsaba imbabazi z'ibyo nakoze. Ahubwo nicyo ushaka rwose umbwire, ariko ngwino tubiganireho. Ngwino. Roza ndeka Roza narasa. Ntabwo wasaze uri muzima ntabwo wasaze ngwino. Ariko se ngwino. Roza ngwino. Roza. Ubusengeki nabazimu banyu buhamagara, nabadayimoni banyu buhamagara, ubugira ngo bigende bite? Uragira ngo abazimu bazaze bantere hano? Niba udashobora kunyubaha nta nubwo ushobora kubaha Imana. Ubwo nuko basenga cyangwa ubuhamagara za nyabingizi wanyu? Uri kuzahamagara ngo zize hano? Ahubwo reka nkubwire, nzongera kugufata uri muri ibyo bintu na Bibiliya, niba ari n'ibitabo n'ibikini nzabigutwikiraho. Nge narakubwiye ngo nimba ari n'imitungo y'umwana wanjye ushaka ntayo uzabona mu gihe nyiriho ngihumeka. Se ukungana n'amahane. Ngo guki uvuze ngo iki? Usubije uvuze ngo iki? Siko ntabwe ngo ugire. Uzonya no kuvuga ukanasubiramo ngo tso. Ninjya mvuga ujye uceceka. Ko hano ndi wanjye. Ndi ku mwana wanjye. Ndi kuri mugabo wanjye. Hasoni. Nako nanjye ntabwo ibyo ngibyo nabiguhakanyije. None se ubwo ibintu buri murimo nibiki? Buri munsi ndakubwira, buri munsi wanze kunyumva. Uri guhamagara amagini wanyu? Mu izina rya Yesu. Yesu uramuzi wowe? Uramuzi wowe? Ndakubaza. Hasoni. Zongere kukumva uri kuvugagata. None se
nta nubwo ushobora kwishimira ko ufite umukazana. Yego mwami w'ikirenga wari kubwo wishize mu myanya muko. Wishize mu mwanya. Uzi ko wibonye? Nge narakubwiye ngo mu gihe ngiriho nyihumeka ngomba kugwanirisha ku mwana wanjye. Reba ukuntu gasa. Ko kangana uko kameze. Bareba ugasanga uriya mwana wanjye hari aho muhuriye. Ntiwize. Hangi ngo nimwe yakurengera wanyu muri abatindi. Mbabara ndakwinginze tuzamo sibyo tuzamo tuganire mbabarira kuko ntabwo wagenda gutyo erega njyewe nawe dufitanye igihango niba kuko ibyo wambwiye ari byo ndakwinginze iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo tubiganireho sibyo ntabwo nje hano ari we nje kureba warusha kureba nde umuntu umemukiye n'unyoboye muri uru rugo ambwira ko harimo abana banjye babiri b'impanga ngo niwe umemukiye naho ubundi ibindi byose wowe rwose n'ubundi narakwibagiwe ndabona warabaye n'umukire reka abana babiri uvuze nyirankabari nariye zirahagije ndeka byose ndabitewe nawe ubundi nze nsaza ntashatse umugabo ntigeze urugo nk'abandi bagore nsazanye umuruho kubera wowe uravuze ngo abana undi uru rugo niba koko ntibeshye cyangwa wenda ni kuri iriya nzu bambwiraga hano habamo abakobwa babiri b'impanga b'inzobe abakobwa beza abana banjye urabizi tugende tujye mu rugo aha mujye mu rugo tujye mu rugo ibisobanuro barahari se ndababona kamagara hano hano hari abakobwa b'impanga ibi bintu bibaye ari byo byaba ari amahano wabanyeretse se basi nkareba ko ari we tugende mu rugo ujye kora niba ari we barahari pe barahari tugende basa ntabwo uriya mugore wanyubaha yambeshye tugende arashaka kunyicisha tugende Rosa tugende hano abakobwa b'impanga nakubwiye ngo wongera nyine urugo ngo nyine urugo ni ibyo kubye ubwo nibyo urumva harimo abakobwa benshi nka 400 okay mako karame sawa Rosa njyewe nkuma ndabikwibwiriye mfite abakobwa babiri b'impanga hano basa babakoze ahubwo babakoze tugende mu nzu turebe niba ari we ntabwo unyica ariko singiye nkuba ndi umwicanyi uri umugome uri umurozi ariko byari ibyo waramemukiye bose ntago ari umugome we mubeshye nyereka abana banjye niwe nkuba narahindutse nyumva tugende bose bishe umuntu turebe ko ari tugende genda banza ugende bose bishe umuntu oya banza ugende ntabwo nshaka aha ubu noneho sasa tugende wishikaya tugende genda hari sura je suis sécurité bafite umutekano w'igihugu n'abantu humura wowe n'umu boss mwiza w'igihe kibazo hari kubyanga koko nakumiye kaho ariko ibintu nyamara ibintu murabona bidasobanutse ukayabona haje undi batagira n'urwara rwo kwishima naraperereje ndabimenya iwanyu byose ndabizi nese ubundi nzazira hahise nanjye mwana ngo iki nzazira hahise ntabwo rero ugomba kwisumbukuruza n'umwana wanjye no ntabwo bishoboka ese ubundi unyangira iki njyewe narakubwiye ko icya mbere cyo ntiwize icya kabiri iwanyu muri abatindi icya gatatu reba ukuntu umeze wagira ngo wamize shikarete nta mubiri barya uri mu cyumba hano nta biryo bateka ubuse urashaka ko ngana nawe nushaka ntitungana ariko byibura ufatika
ndakubwiye ngo nundi munsi ujye ureba uriya mwana wanjye umenye ngo nimukore umbone. Uri kumva? Nimukore umbone. Ntabwo uriya mwana wanjye azajya kurongora mu batindi. Ntabwo ateze kuzaza iwanyu mu batindi. Kereka n'impfu. Ariko ubwo uba wanambonye. Ubwo uba wambonye neza mpindukire. Ndeba neza ujye umvana hasi ungeze hejuru ku mutwe. Vuga vumbura nta kintu na kimwe kigeze mukorera, sindagusuzugura, sindanasobanura. Nushaka uzansuzugura ko wansuzuguye karahagije. Byonyine kwiringanisha n'umwana wanjye nagasuzuguro karenze. Ntabwo wansuzuguye, ahubwo se ko wansuzuguye wampanyije na 0. Ubwo urumva ngo abantu ngo iki? Ngabana iki? Ariko ubwo uzi ko usigaye nanyubahuka buri uzi ko usigaye nanyubahuka ndi wonda ngenda mbibona. Utegereje iki? Utegereje iki? Uzongera no kuvuga ngo tse nundi munsi narakwiyamye ku mwana wanjye. Abahungu muri Kigali baruzuye, abo mureshya barahari, revo zabo barahari, uzagenda ushaka uwo mureshya. Ese ndi kuzira ko usanzwe nsengera mu cyumba kimwe. Ahubwo umviriza bakuru ubwo buriri gira vuba. Mvira ku buriri gira vuba. Soka. Hani soni uragaramye mu mashukanye. Uri kumatera wanyu umuryama ku misambi. Niyo mpamvu ufite nagasuzuguro kenshi. Wanyu umuryama ku misambi. Kubikanga ngo iki? We. Uzi nkuru bana bimeze biteho. Shafre ngenda ndabona ibintu byo muri inzu rwose bikomeje kwivangavanga. Reba isosi yose yamenyetsemo inshisha. Rero rwose wapi basi reka ngo. Akoze ubwo nkubu wayibi. Nyine umva wambwire basi hagize umuntu utobona koko uburyo ubona nde. Nese wewe yuko nabikubwiye kanga yuko mfite girlfriend. Akwaje ko turi mu rungano rumwe. Girlfriend singe byo birande. Basi umva wambwire mbere yuko nge nakuzi ko ngiye kugenda. Akose abantu bose turi mu rungano rumwe ubu nzagenda mbakure kwiza ubu nzicamo ibice bingana. Basi akamusaba ikintu. Basi wamobebwa mbere yuko ngenda. Reka wambwire nuko nge nsigaye mukunda. Wongeye gute? Umva wambwire ngiye mbere urabizi ko ntakundaga abasore. Nuko abasore ntacyo Harewe. Nikundiraga abasaza ariko wumve ko ubu ngubu ubaze ko ari wari kwigisha gukunda abasore. Ni wowe musore wa mbere nkunze kuva navuga. Maze se nakora gihemuko. Shanyine se mubona ko isosi yaguye nyinshi. Shano kuri. Mbabarira. Fresh ubwo wamo. Mbabarira mfite inshinge ku mubiri ndamutse nkobeyewe nakojomba. Oya mbabarira. Oya. Basi nsezera igihe twamaranye se kubona n'ubwo wari ugishimye. Bari se kamwaza. Uwajya nzabishyire mu ndirimbo, mbishyire mu makuru, mbishyire mu matangazo, nzakora iki kugira ngo wumve yuko mfite umukunzi, mfite urukundo rw'ubuzima bwanjye. Wajya uba privacy. Ura muturage wawe. Urabona muturage anduza. Ura muturage. Nawe so uri umuyobozi. Ngiye nago ndi umuturage ndi umusirimu ni ngiye tuberanye. Koko twese turabasirimu. Usura muturage yagusaba kumuhobera. Hako ngiye ndi kubikwisabira. Mfite inshinge rero nakujomba mbabare umveho. Shambabara nukuri ako sefre watse kubigira imikino. Ntabwo ari imikino ndimo I'm serious. Nanjye I'm serious. Ikindi titi Marjine nkungu hageze. Shana munoha. Mani mobera ngiye. Ako Fred nsigaye ngukunda. Ase muganga yakwandikiye imiti yo guhoberana. Nyine ngiye nsigaye ngukunda ndumva umutima wanjye wanze gutuza mobera ngiye nyine urukundo rushire. Fata ariko. Eu. Taje. Yeo. Kukinguruka bya gukingurira imodoka we. Muga. Bitese. Komera. He. Ntabwo namwe cyane gite.
ni njyewe. Sinakubwiye ngo ubundi wowe ushaka kujya unambwira kare usanga nakinguye. Umeze neza se? Ndaho ndakomeye. Akira gate, akira gate. Oya ntago ari ngombwa. Ngo nakicara ugize. We wakicara nta kibazo. Umeze Yo, neza ariko. Umeze neza. Meze neza. Kunda se ufite kamurare byagenze bite nanjye mufashe kwishima. Buriya rero muranjye murari ndayihorana. Buriya ari akantu nize kera urushaho kubaho neza wesha umutima wawe ko wishimye. Kubera iki se wibeshye? Ubwiza ukuri ubwo nyine urishimye. Uramutse ubwije ukuri wahita usara ntushobora kureba nk'ibibazo wenda ufite wabyegereza umutima ugahita usara. Ibyiza wahita wesha umutima ati umutima wanjye nta kibazo gihari ntugahora wishimye. Ariko ndabona umeze neza. Meze neza gusa ariko ntabwo bimenyeye pe. Nyine urumva mu nzu barimo bagenda kubaganiriza. Hoya rigana yo kuba nacaho nkabanza nkagusoza si ikibazo. Kandi urumva nk'umuntu w'umuganga nyine biri mu nshingano zanjye kumenya ko umuntu ameze neza. Eko zimito tumenye hano abantu baza mu rugo baza baguca hejuru wowe zamu karya rugo ibiki n'ibiki. Ubwo rero niyo mpamvu uri kumbwira amagambo ngiye bikanantungura. Oyanjye no zamfate gutyo. Ujye nujya umbona ujye umfata nk'umuntu usanzwe. Umudogiteri ngo arasanzwe. Usanzwe mwaganira wakisanzuraho. Umunyamashuri sha. Yareka ibyo ngibyo. Gusa ariko urasa neza sinkubeshye. Noneho rero buriya ikubona nsa neza. Uri kutwumva kugira ngo ni amagambo yanjye. Ubona ubushize wasaga neza ariko ngubwo urasa nabike pe. Gusa ni nawe utabitanda kambura da. Neza rwose. Oya urakoze cyane. Ni ibisanzwe. Kuko amakuru y'wanyu se. Amakuru natwe tumeze neza. Ahubwo se. Makuru. Nubundi nta kinyirukansa cyane. Ako buriya ako buri akantu njya ntekereza. Hari igihe ntekereza nkumva ndashaka kumenya bigiye kure. Cyewe bigira hino tuganira. None ushaka ko tuganira tunavuga cyane tagira n'utwumva. Nyerama. Se waje Chérie. Ça va? Tushe muri mubiki. Okay. I'm busy. Baby. Cyoro uri mubiki? Nyine yaransabye ko ngo muhobera gusa biri aho ngaho ariko nta byadanje ntago nagize najya mwikiza usubize ko natwirukaho. Nose utekereza ko nta bwenge ngira. Ubu ngubu ndi ikigo gikubyo nazi kureba abantu bahagaze baganirana n'abantu bahoberanye. Nose bebe wamaze umwanya ungana gute se winjiye usanga ari uko bihuriranye yuko mwise muhobera. Barega ndagukunda n'izina ry'Imana. Umva ndekura kabisa. Kara nago kambwiye ngo nago gakunda abasore. Nanjye nibyo yambwiraga ariko arambwira ngo muhobere ngahita ruhura umutima. Twajya ngo kuba muri Kigali bisaba kwiga ingumi n'imigeri. Shuri hano gukomeza ibintu. I swear to God nta kintu cyakirimo. Umuturage sibyo ngo musezere ngo nibyo bimuruhure ngo afite stress arimo arantera story z'abashuti biwe ngo bamuteye stress nta kindi pe. Babe ntabwo urabizi nubwo najya handi pe ntabwo nshobora gukora ikosa nawe ndi ikigo ry'Imana yo kujya mu nshuti zawe. Kuba abakobwa bambaye ubusa bogiye gutuma unyibagira. Ese kuki utizera neza yuko basi nanjye nza umusirimu nkajya mbyamba? Shuri nubwo yaba yambaye ubusa ngo ura ntabwo bura busabwe bwa nkorora pe. Mutagukura se ntabwo waruhoberanye nawe. Ese ubushuri nubwo umuntu yagwa yeza kuzwe nuko nzamwigiza ngo kubera ariko dukundana. Ako ntabwo bisobanuye kuza ngo uhoberane nawe. Ntabwo ndi ikigo Freddy. Okay. Baby, that's I'm sorry ntabwo bizongera. Ntabwo nari ko byakubaza ko nurwera. No kuri kw'Imana. I swear to God.
nzasubira. ese kuki utizera ko nanjye nzasirimuka nkambara nk'abandi njye nigeze ninjira muri uko ninjiye kuri ragete nzahana urabyibagiwe baby it's not about it niba nsigaye nsiga inzara nkisiga agatiro nkambara gutya kuki utizera ko n'ubwo bukabutura nzabwambara no ariko baby you look good muri ibi ngibi kandi ntawe bihuriye no kuba yambaye imine kuko ntabwo yankora ntabwo ngira igarara uko kubinze shakunda naho ngo b'i Kigali ntabwo byoroshye kabisa baby please I beg you ntabwo basi nimba bikoze rimwe uhite bifata nk'aho ari akamenyero okay please baby ntabwo bizongera gukora kandi ntukarakaye ubugaragara nabi okay uzi kunsaza warangiza ukambeshya okay basi ngangwira ngongera mwanya munini ntabwo byari nsanze uhoberana n'umukobwa wambaye ubusa niko nabivuga rero wakireka ibyo uri ushize warandemeye oya birabyibagirwe uri kumbaza ngo urashaka kumenya hari igihe numva nshaka nyine ngenda mbitekereza numva ndashaka kukumenyaho byinshi muri make wanyibwiyeho gatoya aha kubwira rero njye nitwa Makote nkuko koko nabikubwiye ndi umukozi wahangaha ndarambye cyane maze muri no mujyi nk'imyaka igera mu 10 ngo simbeshyara ariko bijya kungana urumva naje nyine nkiri umwana ntaramera n'ubwana yego rero nuko nguko nduwahanganye si byo se ubwo se urumva aba wibwiye umuntu bihagije umuntu akubwiye ngo ndashaka kukumenya oya ntago ari ku kazi gusa mu rugo ni hehe ese mu busanzwe nyine uri muntu cyose hano uri ku kazi kuko akenshi mucaho nyine uri mu kazi ubwo mbese no kuva urugendo rwanjye rw'ubuzima nyine wowe wanyawe ko rwaba rurerure pe nka kilometero nk'ijana aho nshiramo make nyine nk'umuntu akubwira ati ndashaka kumenya nyibwiraho gake nyine dukeya ambo uriya ni bigoye ariko ntacyo ntabwo mba nshaka kubisubira mu pe twaganiye ibindi ko bimba nashaka kubisubiramo oya okay ntacyo numva ushaka kubimbwiraho oya nakubwira ko tumaje no kumenyana uri no muganga iyo mpamvu ushize nakubwiye turiya ntabwo wareba n'umuntu mu mutwe kandi ashobora kuba arimo ikibazo urangiye kumbona gutya urangiye mfite mama kawe no mumbaza yego ko rero mama yatubye turabana benshi njye wari urimo wahabwa nyine ukanyakanya ubwo njye buranarize ndiga ngera mu 3 segonderi ndatsinda nyuma gutsinda nari mfite n'abarumuna banjye nabo bari kwiga noneho tubura amafaranga tubuze amafaranga nubwo ngewe ngira gute ngewe mva mama ankuye mu ishuri avuga ati wowe n'ubundi dore wari ugeze imbere tumanze turebe ukuntu twashakishiriza abo ngabo abandi none nawe uzawusubirayo nge nigaga nk'umwaka umwe nkongera nkagira gute nkongera nkarivamo ubwo rero ibi byarancanze nyine muri ubwo buzima bwose n'ibiki ngo naza kuvuga ati urabizi reka ndiye kunarwaza nafatanye na mama wene ngo tujye ko barumuna bacu wenda baziga ibyo ngibyo birangije ndaza nsembera nta hantu nakoze nta kazi nakoze aho nakoraga bakananyambura hano nkakorera n'ibyo gusa ariko nkavuga ngo sinzasubira iwacu ubwo rero muri make nyine tubireke uko ndumva bitoroshye inkuru yawe ndumva ari ndende ariko narinje kureba nyirangaranshaka ubwo turaza gusubira bari tubisubiremo nta kibazo turaza gusubira sibyo kandi jya wihangana Imana izakugirira neza Siko nawe guhamagara mama kweli ubundi ngo wambwaye ngo numubwire ibiki urusaba imbaza nshaka iki Rosa karibu murakoze none se kudahamagara abana banjye ngo baze bansuhuze nari nababwiye ariko bagiye kuza hano hantu ni heza nundi akibaza
niba ibi bintu ari byo ese bibaye byo ariko reka maze ndebe ni Imana yakuyoboye hano kuko niwe wari uhazi Imana pe nawe n'umugira neza nagenze dore amaguru yabyimbye narushye maze iminsi 3 4 ndaraguzwa ndarahano mbonye nkomanga kuri buri gipangu ariko niba ari hano rwose amatsiko mfite no kureba niba ari bo kuko umuntu wanyoboye hano yambwiye ngo ngo abantu benshi b'impanga anyereka hano arambwira ngo abakobwa b'inzobe rero mfite amatsiko bamamagarire basuhuze none se izo mpanga zawe ni inzobe z'abazungu abakobwa beza cyane b'ibitangaza beza koko baribyaye neza wagira ngo niyo yagiye mu nduragaruka habe n'agasura kanjye kadori kagana gutya kariho none mbabare nsanga ari hano wenda yaribo mbese ngo abagore b'i Kigali bose ngo benshi babyara impanga so wagiye ukabandebera ese wagiye ukabahamagara ariko siko nabwiye Nyiramana ende Nyiramana Nyiramana mwana wa use kuko wanaye kaza hano ninde wakuzanye ndimo ndarota cyane hasi ninde wakuzanye ma ni wowe none se ugeze hano gute Afrika nawe ndamushaka nawe murabana hano Afrika we nta nubwo nzahana ari ako se ubundi ngize ukuri ugeze hano gute ma Imana y'amajuru none se Nyira none se mwana urasa neza wabaye umusirimu nawe ese mama cyangwa bya bintu by'imizimu ni ibyanya ubu ni wowe none se yakuzana imyenda tugende buretse kuvuga ibyo kugenda ndabona umeze nk'umuntu nyine wacanganye ikiba reka mbanze ngo amazi umwe utuze ushyira ubwenge kugema mbashakisha na Afrika ndaza kumubona ko birugende kose kuko none se ubundi yagiye oye de Afrika wibimbaza ntabwo ndamubona kuva mu gitondo simbizi ahubwo marika mbanze ngo amazi yo kunywa Mana ugira neza Mana urashoboye nyagasani Mana kuba mbonye Nyiramana wanjye na Afrika none se Rosa byaba ari byo bivuge ko Nyiramana ari mushiki wa Fred Fred Sonoy ntibishoboka ngo nde ntibishoboka yanda waneye nyine y'imanga dore yanda waneye dore havuyemo izo mpanga nyine bigashoboka ko umwana wanjye aza kuba umukozi mu rugo Nyiramana n'umukozi ahangaha nyine abagabo b'ibisambo nuko mugomba gupfa ubu wasanga ushatse wavuga ibyo ushaka nkubwira ko nkwita ukanyihakana reba ibikurikiyeho uwo Fred sariye muzari nawe musuhuze Fred n'undi mwana se wabyaye Fred ni imfura yanjye ingaruka zo kwikora mu nda n'izi nyine nizi uri bukumbwira ngo ntanda wanteye ese wanyu mu gihe impangara wanyu byambayeho ni ibiki Nkuba wakubise nabi cyo mbwiye cyo nta mwana wanjye ndi gusiga ahangaha ngo iki ndabajyana ngewe maze iminsi 3 maze amajoro 3 n'iminsi
nkiga nshaka abana banjye Rosa ntaho uri bujye ntabwo ushaka kumwara abana banjye ngize amahirwe ndababonye ariko uzi kwikirigita ugaseka koko urabona ukuntu wikirigita ugaseka abana banjye Rosa uyu nguyu abantu bose bita umusazi urumva noneho afite abana bawe baje bansanga ntabizi n'uruhurirane Imana ashatse kuduhura muri ubu buryo ntabwo ushobora gukura abana banjye hano ngo bajye kuruha ntabwo ushobora gukura abana banjye ngo bajye kwicwa n'inzara warushye ntaruhuka inzara barayimenyereye hayiweze kandi wiyubaka ibizu byiza wicare mu bitebe byiza wishime abana bawe bagwe kantarange nyine nibyo wese